Aya masezerano yashyizweho umukono na Minisitiri w'Imari n'Igenamigambi Ambassador Claver Gatete ku ruhande rwa Guverinoma y'u Rwanda ndetse na Negatuma Konen uhagarariye Banki Nyafurika itsura amajyambere mu Rwanda. Minisitiri w'Imari n'Igenamigambi Ambassador Claver Gatete yavuze ko aya mafaranga ari inyunganizi ikomeye mu bikorwa bya leta byo guteza imbere inganda. Dore ko leta yo yakataje mu gushyiraho ibikorwa remezo by'ibanze byorohereza ishoramari mu nganda, ariko akabasanga uruhare rw'inganda mu Rwanda rutaragaragara. This is in line with really developing our industrial sector. Our industrial sector, as you have seen, aragira ati ibi bijyanye no guteza imbere inganda zacu. Niba mwararebye igihe cya Made in Rwanda, inganda ni ikiciro cyangombwa cyane muri gahunda z'iterambere. Ariko iki kiciro gifite uruhare rwa 14% gusa mu musaruro mbumbe w'ubukungu bwacu. Igipimo kiri hasi pe. Birasa naho ntacyo turakora rwose guteza imbere inganda zacu. Ubu rero twashyizeho uduce twagenewe inganda mu turere duhagararira intara zose. N'ubundi buryo tugenda dushoramo imari kugira ngo inganda zacu zidufashe mu iterambere rirambye. Different areas in the industrial sector that are going to really support and sustain our development. Mu mpamvu zituma inganda zitagira uruhare runini mu musaruro mbumbe w'igihugu, nuko ngo hakiri icyuho ku bijyanye n'imirimo iri ku isoko n'abafite ubumenyi ngiro bayikora. Minisitiri w'Uburezi Dr. Papias Musafiri Malimba yavuze ko nubwo hari umubare utari muke w'abarangiza amashuri makuru, hakiri icyuho kinini cy'urubyiruko rufite ubumenyi ngiro, bityo aya mafaranga akazashorwa mu bikuraho icyo cyuho. Aha dukeneye imbaraga ni muri izi middle level technical skills, aho dutegura abantu by'ukuri atari abajya gusaba akazi, ahubwo ari ababona ubumenyi kugira ngo bwa bumenyi bashobore mu kubyaza umusaruro bahanga imirimo ubwabo biciye muri ziriya micro, media and medium enterprises. Icyo ngicyo niyo cyo dushaka, kirimo dushaka kukuramo icyo kiri hagati y'urubyiruko rukeneye imirimo, hanyuma n'umubare w'imirimo igenda ihangwa buri mwaka. Negatuma Konen uhagarariye Banki Nyafurika itsura amajyambere yavuze ko iyo banki yifuza kugira uruhare mu kuzamura urwego rw'abikorera mu Rwanda, kandi ko ubufatanye na Guverinoma y'u Rwanda buzahoraho. The critical ingredient is the skill. If we don't build, yagize ati icyangombwa ni ubumenyi ngiro. Tudateguye ubumenyi ngiro bujyanye n'iki kinyejana cya 2021 mu Rwanda, ishoramari riva hanze ndetse n'iterambere ry'abikorera ryagorana. Aho ni nko nka African Development Bank dufatanyiriza na leta tugerageza kubaka ubwo bumenyingiro bukenewe n'abikorera. N'abikorera gusa bashobora gufasha leta kugera ku ntego yo guhanga imirimo mishya 200,000 buri mwaka. Kugeza mu mwaka ushize imibare ya Minisiteri y'Uburezi yerekanaga ko amashuri y'imyuga yazamutse avuye kuri 65 akagera kuri 385 mu gihe cy'imyaka 5 gusa. Ruziga Emmanuel Masantura, Kigali.